Nje buri gihe nsigaye nshaka yuko twagera kantu gato ya dusoza kameze nk'isomo kuri twebwe. Twumve ko uru ruba rurugero rwiza rw'uko ni gihe abantu bicara nk'igihugu bakadesida icyo bashaka kuba cyo, bamara kukidesida a long term mu gihe kirambye kiri imbere, abantu baragenda babaye muri yo generation y'ibyiza by'igihugu bakabikuramo umusaruro bakamaximiza, no kuvuga ngo bakarya imbuto nziza z'uko babaye mu gihe abantu barimo barubaka ibintu bizima kandi bakora impinduka zikwiye. Izi mpinduka zikwiye ubuzageze muri kariyeri y'abatoza. Icyo bari buze gukora ni iki? Baraza kuza kugira igihe bagende basubira iwabo, bongere bareme izindi generation nshya, usange batangiye gukora ikintu cy'uruhererekane. None dutangiye tuvuga ngo Spain ni igihugu cyatwaye ero kitarigeze kigira ikindi gikombe. Tuvuge ngo Spain none ibaye giant nation mu mpira w'amaguru. Ko Spain ntabwo cyane igihugu gikomeye muri nationale mu batoza n'ibindi mbere, no, ariko ubu barabiremye. Niyo mpamvu muzasanga kenshi nka Del Bosque yatoje Real atwara mu Champions League, you see. Abandi bahaciye n'abo batoza ba uyu watoje muri Bayern Muzehe, uyu musaza Yap Hakims nawe yari itwaye muri Madrid. Nuko bigenda usanga haba igihe igihugu uko kigenda gikuza abantu hagenda hazamo generation wenda z'abantu bamwe bashobora guprofita bakuzemo bakagira ibyo babonaho, ariko abantu batangiranye n'iyo generation neza mu buto bwabo bagasanga icyo kintu kiri ku murongo mu gihugu, kiri mu bishyizwe imbere, kiri mu byitaweho, kiri mu bintu umuntu wese yakwifuza kujyamo. Tari ibi byacu by'amatiku muzanabona na by'ingaruka zabyo muri generation ziri imbere. Icyo kintu kiragenda kigakora impinduka muri iyo sector, kuko ruba ari nk'uruganda ugasanga buri muntu wese wagize aho rera nabyo yagiye abibeneficiamo abyungukiramo. Ari ya mpamvu icyo nasaba ubwo du closing kuri aka kantu, niba wicaye ari umunyamakuru ibi bintu ukabisiribanga ukavuga ko ari 0% kudatanga n'icyakorwa kugira ngo bigende neza, urimo uravuga ngo uru ruganda nimo ni njye njyenyine uzarubamo, nyuma yanjye nta wundi muntu uzarubamo. Kuko abana batoya barimo barumva amaradiyo, nibumva barimo barababwira yuko ba Bruce Melody n'abandi aribo bantu bakaze, ari iby'igihugu cyakubaha, bibonera ibindi bintu biri ku murongo byiza mu zindi sekiteri birimo amafaranga bitarimo rwaserera, bazakira inzozi zabo muri icyo kintu niba gishyiramo ingufu. Uko igihugu gikora kijyana n'ibintu bari kubona biri productive, igihugu nikimara kubona ino sekiteri yanyu umupira na siporo muri rusange ari akavuyo gasa kitakigira umusaruro, wa Bruce Melody batangiye gusora amafaranga menshi, bazaba babwiye generation zizakurikira zizayobora kino gihugu ngo mushyire imbaraga mu muziki, muzikure muri football. Nuko bikora. Niho rero mbabwira ngo amateka zabitubaza twe twari muri iyo sector muri icyo gihe, kuva ku mupresident wa equipe iyo ari yo yose, kumanuka kugera ku munyamakuru uwo ari we wese n'undi muntu ufite aho urana umupira w'amaguru cyangwa na siporo muri rusange, on a daily basis ari akazi kawe. Amateka azatubaza ngo ko mwagize igihe cyo kuba mwatwubakira bino bintu, ubwo n'abazaba babikunze icyo gihe, mwakoze iki k'uyu mwanya mushaje muri kumurikarama ngo byimwe agaciro mu gihe cyanyu? Niki mwakoze kugira ngo uyu munsi ibintu biri productive bitanga umusaruro? Isomo ririmo ni iriya, uru ni uruganda tugomba gukuza gahoro gahoro. Nababwiye ko Barca kibonye 9-2 ikigarukana 2-6. It's not easy. Nta kintu cyoroshye. Ni ikintu tugomba gutwara slowly by slowly. Twirinde ko gisubira inyuma ariko tugisunike kuri speed nto. Saba abantu bibeshya yuko uyu munsi mubyuka mukaba Nigeria cyangwa Misiri. Ufite ikibazo gikomeye cyane iyo utekereje gutyo. Ushaka kuba Misiri. Misiri yigeze kuba igihugu kiyoboye isi nk'uko Amerika iyoboye. Bakoze ubunyago bakazanya n'abanyayisiraheli wabo, ntabwo ari story, ni ibintu byabaye. Bigeze kuba aribo bayoboye civilization y'isi. Ibyinshi mubona mu buvuzi nibo babizanye. Ushaka kuba South Africa this time? Ntabwo bishoboka. Ntabwo ushobora kuba Nigeria. Nigeria nababwiye yuko ni igihugu Lagos ishobora kuba iruta u Rwanda mu baturage population. Bamaze imyaka 40 bari muri business barayizi. Dusunika igihugu ku rugero ruto ruto ruto, ariko tutirinda yuko ibintu bisubira inyuma, tubijyana gake kuri speed queen. Umuntu aratsindwa na Misiri ngo amashami ngo ni Misiri nta soni. Misiri mu myaka 3000 iki gihugu akubwira ngo zana story y'iki gihugu mu 3000 wasanga ari ukuvuga ngo umwami ngo yavuye mu kirere, nta narishive wabona. Ariko abantu barakubwira ngo bari bafite uburyo bwo kuba banabika n'umugogo w'umwami ukamara n'igihe ari muzima, ibyo bitazamamika barandikaga mu myaka 3000 bishize.
ntago ndimo ndasuzugura igihugu cyanjye ndagikunda ariko no kuvuga ngo iyi sector iyi business y'umupira tuyijemo nyuma sikosa rero tuyisunike gake kuri speed kwiye apana gufata ibintu ngo tubihirike ngo tugomba kujya muri mondial urajya muri mondial uruhe muri mondial y'umupira uriki mu bantu w'umupira urinde urabivugira ikigara ariko musoko urasanga yuko mwizi y'umupira uri umuntu muto ni gake gake akaru bintu byose ntagaru kurashinga ntagaru gusunika nk'abadafite donc tugira iyo sense yo gutekereza mu buryo buri bwagutse twihuze nuko isimeze nkunda no kwabwira ngo sport ibihugu bikaze nyine muri secteur zose binakaze no muri sport ni Burusiya ni Budage na Amerikani ni Ubuyapani ni Ubushinwa nibo zanatwara imidari olympique bimaze imyaka byubakwa niba igihugu cyacu rero tukivuga ngo turi mu nzira y'amajyambere no muri football mva ko turi mu nzira y'amajyambere turabisunika kuri iyo speed nkeya gahoro gahoro bizageraho ikiza cyacu igihugu cyacu kirakura ubibonesha n'amaso wari uri mu Rwanda mu 2000 urabibona ko hari akazi kakozwe no mu mupira harimo gatoya kakozwe ariko tureke kumva ko ibintu byacu bizaza nk'amana ni ukubitegura ariko tukagira ukwihangana bikajyana n'iyo speed udashoboye kwihangana imukira mu Misiri nta myaka icumi izashira udatwaye Coupe d'Afrique ariko ntabwo uzabura umwarabu uzabura umunyarwanda niba bikunaniye kwihangana imukira mu Bufaransa mu myaka icumi iri imbere muzatwara igikombe cy'isi uzabura umunyarwanda ntabwo uzabura umufaransa sinzi niba abantu bumvishe isomo ry'ibintu twigiye kuri Espagne ni ugutegura ariko mukagira kwihangana mukatwara ibintu gake gake mujya kuba giant nation mu kintu kubera travail nini mwagikozemo ariko bisaba kwihangana bisaba kwitwara gahoro ingero zo ni nyinshi ubuntu harebye ukanayibera muri France uburyo ikoze kuva muri 1998 kongera kugaruka ejo bundi 2018 nyuma y'imyaka hafi 20 bafite target ubona ko hari ikintu Karere Fontaine bari gukukinga hariya kabisa bakaranze umuntu wese ari kureba bagitwaye kabisa buri muntu wese in style hahandi igihugu kigera muri quarter final buri muntu wese abona ati World Cup yagiye muri France ubona ko ihari ni ibintu abantu bategura hano abantu bose bari kubona Senegal ejo bundi 2-2 uburyo yitwaye bari barwaye ikipe nibura kubona ikipe ikomeye yagira apfa kugerageza ikipe yabo urabona ko ejo bundi kinye finali ya Cannes na abantu ubona ko ibintu byabo abantu kigiye muragira bategura bivuye muri za academy zabo bafite n'iki ibintu byose ni ukugenda buhoro abantu bategura kamem ryo ni isomo rikomeye cyane twakomeje kumva aho ngaho yeah.